Turacyakomeje kuguha ikaze mu kiganiro Uramutse Rwanda, tukaba twinjiye mu ngingo yacu ya kabiri, aho tugiye kuganira ku buzima bw'imfungwa n'abagororwa. Aho baba ntago hagera benshi kubera ko nibo bahaba nyine, kubera ko ariko amategeko bateganya niba ukoze icyaha ugakatirwa cyangwa se ugacibwa igihano ugomba kugira aho ugikorera. Ntabwo rero ari buri wese uhagera, bigatuma n'abantu batamenya ubuzima bwa hariya uko bumeze. Impamvu duhaye ikaze Senior Superintendent Gakwaya Peli Wera, umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'imfungwa n'abagororwa, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Wazeye, nari mvuze ko hariya bariya abantu baba hatagera buri wese, ndetse hagera nyine ugiye kugororwa cyangwa gufungwa namwe ushinzwe mushinzwe bariya abantu. Ubundi abari hariya babaho mu buhe buzima, umuntu ashobora kwibaza ngo bemerewe iki, babujijwe iki? Murakoze cyane. Bazire, mbanze mbashimire kuba mwadutumiye mu kiganiro Waramutse Rwanda, ndetse kuri topic nziza ukaba tubajute aho muba n'abari abantu aho baba, nta wundi uhagera uretse mwe. Ndagira ngo akoyenda mbanze nk'ababwireho ni kubera ibi bihe bya COVID-19, naho ubundi mbere ntabwo ari ahantu hatagerwa na buri wese. Uwabidusabaga wese akeneye kuhagera kuhareba twamuhaga ikazi, ariko kubera ibihe turimo twirinda ko baza hakagira uza arwaye cyangwa nubwo bivuga uti namwe murahagera, ubu nanjye ntabwo nemerewe kuhagera cyane kuko ntawamenya aho mba niriwe ku manywa, kuba nagenda nkajya muri bari abantu bafunzwe nkaba nateza ikibazo. Mu by'ukuri aho baba nk'uko n'ubushize nabibabwiye, ni ahantu twubahiriza nk'uko inzego z'ibanze zizi hano mu gihugu. Buriya uri hari ababa muri gereza tuhita umurenge. Niba gereza iri mu karere ka Nyarugenge, buriya ni umurenge wundi wiyongera ku mirenge ya Nyarugenge. Imbere aho baba haba inzego zose, imidugudu, utugari, ndetse twubahiriza za nzego zose nk'uko inzego z'ibanze zubakitse. Rero mu by'ukuri nubwo ntakwifuriza uwo ari we wese kuba muri gereza, ariko babaho nk'uko n'ubundi babayeho hanze aha muri sosiyete nyarwanda. Akenshi iyo umuntu avuze ko avuye muri gereza cyangwa se avuye kugororwa, abantu benshi bahita batekereza bati uko biri kose yararwaye bwaki, yararwaye izindi ndwara z'imirire mibi. Ndagira ngo ubanze umare impungenge kuba abantu kuri icyo ngicyo cy'imirire. Murakoze cyane. Kuvuga ngo barwaye bwaki cyangwa iki baba bigiza nkana. Muri gereza tugira budget ihahira abanyarwanda bose. Nk'uyu munsi gereza zose z'u Rwanda dufite 178,759. Abo bantu haba hari budget ishinzwe kubagaburira. Ku buryo nta kibazo cy'imirire gihari, cyane cyane ko bose barya kimwe. Wenda ndaza kutandukanyaho gato, hari imfungwa mpuzamahanga zizanwa kurangiriza ibihano byazo mu Rwanda. Nk'uko murabizi hari abasirikare b'Iyoni bafungiye inaha, icyo gihe bo twubahiriza amategeko ya Rwanda baba muri gereza ya Nyanza. Abo bafite ibibagenga byabo byihariye bitari nk'iby'abandi. Hakaba imfungwa zindi zijya zifatwa zikazanwa mu Rwanda zashakishwaga n'ubutabera bw'u Rwanda, nabo hari amasezerano tugirana n'ibihugu u Rwanda rugirana n'ibihugu byabohereje. Ariko imfungwa zindi zose zisanzwe zifatwa kimwe, barya kimwe, batekera hamwe, nta kuvuga ngo iyi nkono iratekerwa gutya na gutya, barya neza, nta bwaki ishobora kuza muri gereza. Ndagira ngo nibutse abadukurikira ko tugira buryo inzego zitureberera. Murabizi Rwanda Correction Service iri hasi ya Minisiteri y'Ubutabera, idukurikirana umunsi ku wundi. Hari Komisiyo y'Uburenganzira bwa Muntu, idukurikirana umunsi ku wundi. Izo ni inzego Leta yashyizeho zireberera ibyo twebwe dukora. Wenda ubwo nk'abatekereza bati muri gereza bagira umwihariko wabo kubera ko wenda ntawe ubakurikirana, izo nzego zose hakaba na Komisiyo ya Sena, bose baraza bakadusura bakareba bakagera n'aho batekera. Ibyo byose barabikurikirana kubera isuku n'isukura, kugira ngo hatagira n'umugororwa wa mugani no hanze nk'uko muri sosiyete bishoboka ko yarwara bwaki, hari ntibishoboka kuko n'abanyantege nke hari ifunguro ribateganyirijwe. Abarwaye indwara zidakira, ibyo byose byitabwaho kuko biri budgeted for. Umuntu ashobora kwibaza njyewe nshobora kuba mfungiwe icyaha wenda cy'ubujura cyangwa se cyo gukubita no gukomeretsa, ariko muri gereza harimo n'umuntu ufungiye iterabwoba,
ndavuga ubwo ndashaka kugereranya ibyaha hari umwihariko w'abantu bafunzwe bitewe n'ibyaha byabo murakoze cyane ku kibazo cyiza ntabwo bishoboka ibyo niyo byashoboka ibyaha byose tugiye kujya tureba ngo yakoze iki it's a challenge ahubwo twebwe icyo tureba ni umuntu ni imfungwa cyangwa umugororwa hari imfungwa ziba zaje ku minsi 30 zikiri mu imbere y'ubutabera zikiburana hari abamaze gukatirwa aribo twita abagororwa abo bose bafatwa kimwe cyane cyane ko dufite abafasha myumvire buriya mbere ya COVID-19 twagiraga n'abava hanze bavuye mu nzego z'ibanze baza kushyigikira biwacu ariko nuko buri gihe muntu mira ku munota wa nyuma ndagira ngo rimwe muzashake umwanya mbe natumira na services zibishinzwe niyo kujya nzagiye nyine nk'umuvugizi mwavuga mutwera ko ari umuvugizi hari ibyo wenda atatubwira neza gaca ku Rwanda ariko hari inzego zibishinzwe nk'ubwo hari urushinzwe kugorora ari rwo rushinzwe imibereho myiza y'abagororwa runashinzwe kugorora yabo ngabo uko tuba tubafite ku rwego rukuru rwa RCS no kuri gereza baba bahari bakurikirana imibereho ya buri munsi y'abagororwa bakamenya tugira na staff bakurikirana akagari ku kandi umustaff wa Rwanda Correction Service utugari niba ari turindwi buri kagari kaba gafite ugahagarariye mu gihe cyo kurya mu gihe cyo kunywa bakaba barahagaze kuko nkuko mubizi n'abanyeshuri muri interna w'imbaraga nyinshi ashaka kurya cyane akarusha w'imbaraga nkeye ibyo rero bikorwa kugira ngo ubuyobozi bwa Rwanda Correction Service bubikora gutyo kugira ngo hataza kubamo gucuranwa umwe akaba yarya byinshi undi akarya bike buri wese arya ibyo leta imuteganyiriza kandi hakaba hari umukozi wacu ubukorera raporo umunsi ku wundi bitabwaho hari ababigisha ibyo byaha ku buryo bitandukanye tukaba tuvuga tuti wowe wakoze ibi ariko icyo dushaka no kuzasubira muri society nyarwanda uri umuntu wagorowe hari za TVT bushize narabibabwiye TVT zacu muhageze twese turasenga ngo iki cyorezo kigabanyuke wenda tuzabatumire natwe mu buze murebe TVT ziri hariya mu magereza yacu twagize amahirwe tubona batera nkunga badutera inkunga twubaka TVT nziza cyane no hanze na ntatinya no kuvuga ko n'abanyarwanda bari hanze batagonganye n'amategeko batazifite izacu zifite byose ziri ku rwego rw'igihugu bakora byose ku buryo rero kuvuga ngo yakoze iki tugendera ku bagororwa dushaka ko bagororoka bakaba bazima tutitaye ku cyaha runaka kuko twe twemera ko umuntu ashobora kugororoka kandi akareka akaba muzima kurusha wenda nk'uko ari bivuze utiterabwoba akaba yava mu iterabwoba agakora ibindi byubaka igihugu bidasanzwe ntabwo tugendera ku cyaha runaka nta kategori z'ibyaha dushyiraho hari none umuntu ashobora kwibaza n'ubundi hari n'umuntu ukora ibyaha yarasanzwe afite n'ubundi buzima busanzwe butameze neza afite indwara asanzwe afite zazindi navuga ngo hari indwara zidakira n'ibindi abo bantu bafite indwara z'umwihariko bo bagira umwihariko kubitaho urahari na budget yabo irateganyijwe tureta nk'uko ibiteganyiriza hanze ikavuga iti akagari runaka hariyo imirire mibi no muri gereza nuko bimeze amafaranga yarateganyijwe kuri abo bantu kuko baba bagonganye n'amategeko ariko n'abanyarwanda bakurikiranwa n'igihugu birateganyijwe bitabwaho urwaye ajyanwa kwa muganga dufite ubuvuzi nababwiye nk'uko tuba twabonye mu murenge haba na centre de santé yaciramukurikirana muri gereza yabona ko bibaye ngombwa akabona transfer yo kujya ku bitaro bikuru by'uwo murenge tuvuge niba ari Nyarugenge ubwo baraza CHK niba ariye uri Huye ugarajya ku bitaro bikuru bya Huye mbese nuko bimeze yitabwaho agakurikiranwa kuko abavuzwa na leta bafite mituweli kuko abandi baturage bose bafite mituweli nta ntege nke yakubangwe kubera ko ari umunyantege nke cyangwa yafunzwe ari umukene we nta ikindi kimugeraho oya turebera hamwe abagororwa bose bafatwa kimwe kandi imbere y'amategeko ntabwo twe turiho ngo yarakize uyarakenye uyu nguyu bimeze bitya haraba bafite ubumuga abo bose bitabwaho kimwe ahubwo aho biza gutandukanira gato nk'uko wari ubivuze uti wavuye mu muryango wifashije tugira gahunda yo gushyiraho momope nk'iki gihe cya COVID-19 nibwo yanagize imbaraga nyinshi niba umwe avuye mu muryango wishoboye icyo gihe baramwoherereza amafaranga si kimwe na wa wundi waje adafite washaka kuyamwoherereza ariko uwo nawe natwe niwe dushyiraho ijisho cyane tukavuga ataza kubona kuriya kuko wendi wabo bamwoherereza amafaranga we ntawe afite uyamwoherereza nagira ngo nibutse n'abanyarwanda dufite umuco utari mwiza iyo babonye umuntu waba afunze bakamutererana bakamugira igicibwa oya ntabwo uriya muntu ahubwo yafunzwe nibwo akeneye
kugarurirwa imwe na rimwe n'ibyasize ugasanga barabyigabije cyane. Icyo gihe dukorana n'inzego zibanze tugakora ubukangurambaga nubwo abafunzwe yaragonganye n'amategeko, ariko ni umunyarwanda, nitutamufata ngo tumugarure mu nzira nziza ejo n'ejo bundi azaba umutwaro ku gihugu. Niyo mpamvu rero bafatwa kimwe n'abandi, nawe akabibona ati nubwo uriya ari umukire wenda cyangwa yafunzwe bimeze bitya, nanjye nkaza ntagira n'ishati yo kwambara, tubashakira n'ibyo kwambara barabihabwa kuko leta byose yarabiteganyije. Ugeze gukomoza ku banyamahanga bafungirwa ino cyangwa se boherezwa n'ibihugu, utanga urugero rw'abasirare bone abumwihariko wabo waruhu, hari igihe umuntu ashobora kubyibaza. Umwihariko urahari, urumva baba baragonganye n'amategeko y'iwabaho baba bakabafunga, ariko bagasaba ko cyane cyane nka Sierra Leone ni imfungwa za politike za zindi bisha abantu cyane wabo. Icyo gihe rero u Rwanda basanze dufite amagereza natwe yujuje ibyangombwa ku buryo baza kwarangiriza ibihano byabo. Ni Loni icyo gihe ntabwo ari igihugu cyabo. Loni rero ifite amategeko yayigenderaho mpuzamahanga. Umuntu nibyo yagonganye n'amategeko, ni nkuko namwe mubizi natwe dufite imfungwa zacu zifungiwe mu bindi bihugu kandi ari abanyarwanda basize bakoze jenoside hano mu Rwanda 1994. Ayo mategeko rero impamvu bafite umwihariko tugendera kuko bazanywe na Loni kurangiza ibihano hano. Arahari twakoranye amasezerano, uko badusaba ko dufafata niko tugomba kubafata kugira ngo natwe nyine twubahiriza amategeko mpuzamahanga tudaciye ku ruhande ngo tube twabafata nk'abacu kandi bo batari kimwe n'abacu. Tumaze iminsi tubona mu bitangazamakuru bitandukanye bandika kuri kese y'umwe mu bantu bafungiye hano mu Rwanda, nyirango Paul Rusesabagina twamugarutseho cyane, bakagaragaza ngo uburyo abayeho, ariko ababivuga nabonye nta wageze muri gereza mwe muhari, iki kintu mwakivuga iki? Murakoze cyane bazira. Ubundi sinashakaga kuvuga ku muntu ku giti cye kuko imfungwa zose imbere y'itangazamakuru twihangana, imfungwa zose imbere y'amategeko zirangana. Kandi Rusesabagina uwo n'umwe mu mfungwa nk'abandi bose. Sinzi impamvu abanyarwanda, murakoze cyane kumva icyo kibazo, nanjye abanyamakuru mfite umwanya nakakibabajije, kubera iki nk'abanyamakuru muri profession Rusesabagina mumufata nk'igihangange mubizi neza ibyo yakoreye bene wacu b'Inyabimata. Yisha abantu, ariko hano mwitangazamakuru murashaka kumugira umustari. Sinashaka kumuvugaho nk'umuntu. Rusesabagina ameze neza, arivuza igihe cyose. N'ubushize muziko mwitangazamakuru bavuze ngo ntabwo agera kwa muganga ngo arapfuye, hako twebwe tumubona umunsi ku munsi nk'uko bivuga. Ameze neza health wise, arasa neza, ngiye nkurikije uko namubonyaza nkamubona kuri televiziyo n'ubundi nimwe mwamugaragaje uko yari ameze, ubu yabaye umuntu muzima kurushaho. Uko bivuze itangazamakuru sinzi icyo riba rikeneye, nimwe mubizi murabindushaho ubumenyi, ariko icyo nababwira mwibuke ko ari umufungwa nk'abandi kandi tumufata kimwe n'abandi. Rero sinzi wenda nimwe mwambwira icyo mushaka, kubera iki mushaka ko Rusesabagina agira umwihariko kandi ari umufungwa kimwe n'abandi bafungwa b'u Rwanda? Ko narumva muri ibi 1980 mbabwiye mutaratubaza ukunda abandi bafunzwe kuki Rusesabagina? Icyo ni ikibazo nanjye nakakubajije, ariko ndagira ngo mukanya numvaga umukobwa wavuga ngo yaratubwiye ngo dusakuze. Ni ugusakuza nyine, basakuza ariko ni umufungwa nk'abandi kandi yitaweho kimwe n'abandi. Yakeneye umuganga aramubona, ararya nk'abandi, hari ibiryo standard zose buri mufungwa agenewe nawe arabibona, nta na kimwe tumuhezaho. Yego, tujya tubona mu yandi magereza y'urebye nk'amadokumentaire cyangwa se ukareba no muri filime zitandukanye. Ndagira ngo tubwire ukuri ko amagereza hano mu Rwanda hari ukuntu umuntu uba arabanje muri gereza aba ari umuntu nyine ukomeye, ari umuntu unyuzura abandi baje ari bashya. Ku magereza hano mu Rwanda aho bimeze bite? Ibyo ntibishoboka, kuko nabibabwiye uretse ko natwe ari cyo abakozi ba Rwanda Correction Service ari cyo dukora umunsi ku wundi, gukurikirana inzego zirubakitse. Nibyo muri gereza urumva abantu baba barenga, hari gereza zifite 8,000, hari zifite 5,000, hari zifite 1,000,000 bitewe n'imyubakire na gereza uko iteye. Ubwo rero tugiramo abantu nabo za nzego baritorera bagatora ubuyobozi, baba bazi inyangamugayo mu babana. Ntabwo bari butore wa wundi uza kuniyuzura abantu, ya baratora inyangamugayo kurusha abandi. Iyo batoye ba bantu babo nibo bafatanya natwe abakozi ba gereza, tugakurikirana. Iyo umuntu yinjiye iby'amategeko ateganya, hari uko yinjira, yakirwa na serivisi zacu za gereza, kakirwa no muri sosiyali, bakamubwira uburenganzira bw'aho buva n'aho bugarukira,
akajya mu banyamategeko bakamwandika murabizi tukabuzuriza imyirondoro yabo neza tukabigisha buryo hari nabaza bataza amategeko cyabateganyiriza nicyo dushinzwe rero tukabigisha ko bagomba kujurira kuko buri gihe twe twumva ko uwo bamanuye muri gereza ashobora kuza akaryama ntibuke uburenganzira bwe hari abakozi babishinzwe ibyo byose rero atangira yinjiranya n'umukozi wa gereza akamwereka uko abayeho akamushyikiriza za nzego z'ubuyobozi zirimo imbere kunyuzura ntibyabaho n'uwatandukira agashaka kubikora ntibyamugwa neza ntabwo twabyihanganira ntabwo bishoboka muri gereza z'u Rwanda ibyo ntibyakora ariko twajyaga tubona mbere ya covid abagororwa basohoka bakajya mu mirimo itandukanye kimwe na rimwe ukabona n'imirimo ishobora kuba ininjiriza gereza amafaranga cyangwa se ituma hari kinjira muri gereza ubu kubera covid ntibasohoka mwabitubwiye nta ngaruka byagize ku rwego ingaruka zo ahubwo twe twavuga mu buryo bubiri urumva turabigisha hari amashuri biga kubaza biga kubaka biga ubukanishi biga ibintu byose ni nka kwakunda umunyeshuri wese hanze yasohoka abagiye muri stage kureba uko bikorwa practically so ingaruka zaba zarabayeho nuko tutabasha abantu bacu twigisha kugira ngo bajye no kuraho bikorwa babikore barusheho kugira ubumenyi nibyo ariko natwe iwacu muri gereza barabihakorera bagakora imirimo isanzwe ntabo ntangaruka zatugeraho kuko budget biteganyijwe n'ubusanzwe yo kubagaburira kubavuza ya mibereho isanzwe nkuko twese abanyarwanda tuyifite rero wenda bo kuba badasohoka ngo bagende bajye kureba hanze se bimeze bite bakaguma ahandi hamwe gusa nicyo navuga ko ari ikibazo ariko kuvuga ngo hari izindi ngaruka of course urabyumva ziba zihari ariko zitari izo navuga ngo za kwafectinga imirire yabo cyangwa byatuma batabaho uko bakwiye kubaho oya ahubwo twebwe tuba tubona ko basohotse nibyo byiza ikindi ndagira ngo wenda navuga wenda barukimbwire cyangwa ukakimbaza kuba imiryango itabasura nibyo natwe turabyumva bakumbiye bene wabo kuba bataza kubasura ariko nanone baravuga bataho kugira ngo baze badusure tugire covid dupfe turihangana turebaho iki cyorezo kizagarukira turabaganiriza igihe cyose tukabumvisha ko bagomba kwihangana kandi twese ndagira ngo n'imiryango idukurikiye ifite ababo bafunzwe nibaza ko nta wakwishimira kuwe yishwe na covid 19 ahubwo yakwishimira ko nirangira ubuyobozi bw'igihugu burakurikirana umunsi ku wundi buriya nibabona nk'uko wenda twese tubibona ko igenda igabanyuka nigabanyuka wenda nabyo bizigwaho bongere basurwe nicyo kibazo abagororwa twaba twavuga ngo muri iki gihe bagize ikibazo ariko ngira ngo turi kumwe icyo gihe ngira ngo hari ubwandu bwinshi muri gereza guheruka hano watubwiraga ko rwose kubera ko no mu gihugu niko byaremeza abantu bafite ubwoba bwa covid ariko ubu hari aho icyorezo kirimo kigana turabibona muri gereza aho bimeze bite urakoze cyane bazire kukimbaza urabona hari mu kwezi kwa 9 nibwo mperuka hano yego nibwo bwari bwageze mu magereza ariko twashimye imana kubona bwaraje koko mu gihe gito hatangiye amagereza atatu nkuko nabibabwiye icyo gihe mu gihe gito haza ndatatu ariko uyu munsi tuvugana turashima ko nta hantu nta kesi nimwe dufite ya covid 19 urumva rero ko nezamezure ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu serivisi zishinzwe ubuzima abantu bose bahaguriye icyo kintu baravuga bati se bigeze muri gereza byagenda bite nizo kesi nkeya urabyibuka nani nabikubwiye icyo gihe twa dufite kesi 67 icyo gihe rero twaragerageje hamwe n'izo nzego zose nkubwira ndashimira justice sector inzego zose zarahagurutse bareba ko serivisi z'ubuzima RBC tuburaza barwanya icyo cyorezo ku buryo uyu munsi nta kesi dufite mu magereza nicyo kwishimirwa watubwiye ko mufite ikigo kiza cya TVET nibyo tujya tubibona no ku mashusho ndetse no ku mafoto ariko se aba bantu babavuye hano bamaze kubyiga akarangiza igihano cye niba ari umugororwa w'imyaka 3 akayirangiza akarangiza ari umukanishi mwiza cyane icyo gihe muramurekomanda umuhereza ibaruwa nk'uko yavuye ku ishuri bamuhereza ibaruwa bigenda bite urakoze cyane kiriya kigo cya Rwanda TVET board kira baradusuye baduha uburenganzira abona certificate nk'iy'umwene gihugu wese utaragonganye n'amategeko abona cyane ko baraje basanga twebwe nibyo ari nakubwira gativity zacu ziri ku rwego rundi ku buryo twa competinga nubwo ari abagereza ariko twa competinga no hanze aho ukabyibonera baduhaye rero uburenganzira barakiwe barabibona bazi ko ari murabizi n'abana banyagatare nayo ifite part ya tiveti
niyo imaze igihe kirekire twatewemo inkunga na Fondation Dide ariko ubuhaje n'izindi ku magereza atanu Rubavu Nyanza Huye Nyarugenge na Rwamagana kugeza ubu niho ziri na Nyagatare urumva n'amagereza atandatu n'ahandi hose rero turashaka kureba ko hose zahagera ariko ziremewe ku rwego rw'igihugu bahabwa certificate kimwe n'abandi banyarwanda bari hanze yo ku rwego rw'igihugu Ah, ngira ngo ibyinshi abantu bibazaga barabisobanukiwe kandi nk'uko navuze ko amakuru wenda hari abantu batayabona nk'uko bayabona ahandi hose ariko twumvise ubuzima imfungwa n'abagororwa babayemo ndetse n'abaramaze iminsi bibaza kuri kese Rusesabagina mwamvise icyo urwego rusubiza reka dushimire cyane senior superintendent Periga